Ko numva uvuga nk'urwaye? Iki? Urarwaye? Okay, nta kibazo. Ndaje nkurebe. Okay. Chéri ndaje ndaje nuko. Hello. Biteze. Umva ndagushaka cyane mu rugo. Hari mission mfite nshaka kuguha. Hari ngiye kuza kukureba, mbwira ahantu uri. Sinumva suri hafi yo mu rugo. Ngwino mu rugo nicaye ku ibaraza ihute banguka. Gira vuba vuba. Ndagutegereje. Iminota 3 nkubone. Umva rero yo gwa misiyo sinakwishye neza ejo bundi kandi mwana yikoze neza narishimye. Ndashaka kunekera cya kigabo cyanjye wundi wawe wa wundi mukaya numvaga ari kuvugana n'umugore ngo amashuka ngo zari vene zari tarani. Umva ndashaka kumukora agashya noneho genda umunekere ko ajya kuri uwo mugore bita Sofia wa wundi nyina ndubushize mwamusanze. Iyo misiyo genda uyikore. Kashi zawe ndazifite nta kibazo. Hafi. Wewe genda uyikore ndahita nkupesa ntari. Ashaka kumenya amakuru yose. Ndashaka kumenya amakuru ko ajyayo mu buriri byose umuntu uzi by'amashuka se nuko atazi uburiri bwe. Yanageze kera cyane. Nibyo nyine nuko kandi ndamuzura umugabo. Wewe genda muri iyo misiyo diro yongeye nguhaye. Impamvu ngiguhaye ndagira mufatire mu cyuho neza. Mufatireyo. Urumva ko buri gihe abambwira sinjyayo singirane kandi uriya mugabo ndamuzi. Ibyo ndabizi barabimbwiye. Wewe genda muri iyo misiyo umufatireyo. Icyo kintu ushaka mufatire mu cyuho. Okay. Icyo bindi cyera akazi kanjye. Enda kwizeye genda muri iki kintu. Sawa. Chéri. Se mpamvu wakize none? Ibintu byo guteka ubundi niyo twajya kureba ahantu ntabwo twabona akantu ko asibanza sohoze. Ihangane nuko. Ariko se ubuse warya ntagakira. Agafisi ubu ntiwakarya. Uze kwibwiriza ngo ugire akantu nzanira uraza umbwira gutyo urabona no guteka byane neza burundu ndumva umugongo wacitse ahantu hose. Reka nze ndebe inomero. Okay. Hari umuntu njya ntuma ku buryo azana ibintu bigishyushye nta kibazo. Reka nze ndebe. Ariko ndanakumbuye. Kibazo si ukusha. Barumva none kwikumburira niyo mpamvu mba professeur mwana guhamagara. Jewe rero uri urampamagaye. Nari ndi mu rugo hari na gahunda nari ngiye kujyamo ariko bitanekereza ndavuga nti wa mugabo bimeze bite mugabo wawe. Nakagwana imbaga cyagiye niba ngo cyagiye mu ntara ariko nacyo ndeze ko kibeshye. Nuko nanjye nkwe reka ta. Kirambwiye ngo kisubiye mu ntara nacyagiye se bwo ko yambwiraga ngo ari mu ntara abonye yarakoze ibiki. Ntabwo namusanze ari kumwe na wa mugore wawe. Reka twe gutinda muri ibyo ngibyo. Wasanga wenda ari n'indi mikino ashaka kunkina. Ese ugiye kugira ute? Sinkubwiye ko ngiye guhamagara. Nyamara. Ako bwenge nawe. Ndaje. Gusa ubu mama. None kandi kubuje uhirita wirukana n'ibintu. Mva mubwire se umugabo wiwe andi inyuma bunono ariko nge bunono ngiye mubwire ngo andi inyuma gutya. Umugabo wiwe mubwize ukuri do ndamubonye gutya sanze uri kubeshya kugira ngo hasigare. Naye reka mayira sobize se bunono anje inyuma ahubwo we mubitse ngaho mbanza. Kanze mbanza ngiye kubaza nawe sha. We tata come on. Ngwino njyewe. Ese bwenge noneho kandi bihabaye iki? Ariko tata banza umbwire njyewe, urabizi bwenge ndi munwa ndi magambo kandi nabibonye. Si ufata se nakubonye tata, mbabarira. Tata urabizi amakuru mbyemba mfite abari ku gati. Bwenge mana. Ahubwo mbwira urayama cyangwa nayo? Gutuma n'uburwayi nifite bwiyongera rwose. Njye mbabarira. Mfite amagambo. Asheri. Sinsuhuza ko mfite ubwoba bwo kunsuhuza, byagenze bitera. Mukuru umugore mwiza. Meze neza. Sakutavuga. Nifasha bite? Ni byiza umusaza. Meze neza. Ni sawa umubosi wanjye. Meze neza. Akomeje kukuvugisha aho gatoya. Nta kibazo rwose njyewe amuhiya kabisa. Sheri, muri aho ngaho. Tugiye tubirangije. Ndaje tubirangize. Reka mbanze numve uko ikibazo. Ako Sheri ntabwo nshaka kugusohokana, ndashaka kubigukorera nkabanza nkanagusohokana. Ndaje. Urashaka kunkorera ibyo ushaka kunsenyera. Akuse boss nk'ubu ngubu buri munero ubwoba njyewe ubona nkanjye koko ndi kugutera ujya wumva. Urabizi bwenge. Vuga gake. Vuga buhoro twumvikane. Ubundi ufite icyo kibazo njyewe umva nkubwire. Singuha amafaranga neza. Umva se ese nje ngukurikiye nta n'amasegonda ashize tuje kukwimura wanjye ngo amafaranga. Urahazi. Ahubwo wowe banza umbwire. No ntabwo nshaka ibintu byinshi. Umugore wanjye amafaranga yo kumwaka ntayiki. Njye reka nkubwire se. Umugore wawe nari ndimo mwaka amafaranga urumva, ahubwo wowe ushaka kunzunga none ukayankaraga none ibintu bigakemuka. Urankubira kabiri nyine ko yaragiye kuma kuko nugira ngo wari kumuca amafaranga ngahe kugira ngo ngiye mite murabura aho ngusize nari ngiye kumurabura. Wari uri kumuca amafaranga angahe? Ni 50,000 nari muciye. Ariko wowe amafaranga ntabwo ari ikibazo. Urashaka ko ngukubira kabiri? Yeah. Si 100,000 ushaka? Yeah. Ngiye kukoherereza 100,000 kuri telefone nonaha. Right now. Ariko kumvikane. Oya ceceka. Byaririra. Ngiye kuguha amafaranga 100,000. Ndakongera 20 yo gufunga umunwa nkazabyumva. Ariko rero ntago dirira birangiye. Dirira iki? Ubifate. Utagira ngo ngiye ngo ndane. Reka tumaze dukemura ibyo mu rugo rwanjye ibindi uzanshaka tubivugane. Ariko ndakubwiye ngo ndamutse mbyumvitse n'ahantu na hamwe. Kandi abakobwa bashyitse baramesera abandi bande nk'icyomanza yatorongeye yakoze. Bite sha? Makuru? Neza. Neza neza. Abaje uri mu kazi. Nashakaga mushiki wawe bamundira twavugana gatoya. Aho hari. Ariko uzi ikibazo cyabaye hano ubushize cy'ishimo twari kiwe. Baramushimuse. Nandimo ndabyigaho. Ahubwo niba naho hari nta kibazo byikugora. Bijya kuba habaye guhamagarana. Urumva? Baramamagaye iki? Nashakaga umpe telefone yiwe, hari ibintu ashaka kuramo nimero ziri muri telefone yiwe, wama telefone yiwe niyo nashakaga ryo. Telefone nimero z'icyatsi? Telefone yiwe ya mushiki wawe. Telefone. Mwiriwe. Makuru. Oya ntacyo. None se Sofia arahari? Sofia? Sofia ntahari pe. Ya Sofia ni umusaza. Ngwino nkubwire. Kwatona umugabo cyo. Niko. Uriya mugabo wambaye makoti. Nubahe uramuzi? Rero uyu mugabo ntabwo muzi pe, ndabwambe mubonye ariko none asazanywe n'iki? Aje avuga ngo mu iperereza ngo hano ngo habe ibyishimo. Kandi ko mushiki wanjye mwikoze kumushimuta ni mu cyaro najye gusura mukecuru. Njye sanga baramushimuta. Nibyo yakubajije? Nibyo aje kukumbaza. Mu byo yakubajije nta telefone irimo, ntabwo yigeze akubaza ibijyanye na telefone. Yayimbajije. Do umva rero witonde mu magambo. Uriya nubwo umubona yaje kuneka. Kandi hari amafaranga yibwe, hari ibintu bari gukoramo ankete ku bijyanye n'amatelefone uburyo bagiye bayohereza. Noneho rero mushiki wawe nawe baramukeka. Ntese birimo. Iyi telefone ntabwo yayikwatse. Umva reka nkubwire niba yakubajije ibya telefone ahubwo yisige ugende umuneke wumve ikintu Ndakuzi ari byo. Icyo kintu rwose aba bari kumpamagara nabo n'ibitonde wasanga ubu hari n'abandi ariyo mpamvu nyaruka umubare w'ibanga ndawuzi ngiye guhita biyohereza amafaranga ubu nari kubigenza nte uri ko akanyenyeri 180 kohereza. Okay. Okay. Kandebe ariko ubwo binyeretse yuko agiye nibyo yagiye. Okay. Birarangiye ahubwo reka muhamagare musikire igitelefone cye. Amahirwe ngira naya Nyagasani. Yewe. Aba nabo umva hari gukomeza umutwe nawe none se bipyenze gute umva yihishe telefone yihishe nakubaze mu buryo ki ndabarira ndebere Sophie hano ari hose. Okay. Genda hari na telefone ihamagaye ntazi ishobora kuba yaba ari iyo ndani.